Wanjye cyangwa amafaranga bwe nataha amafaranga ari umugore wanjye. Nta n'umuzamu mbese agira, nta muzamu, nta ndabona, nta n'inkoko, ntaki, ibisafuriya biri hanze. Pasiteri! Karame, karame. Pasiteri, pasiteri, karame, karame, urayamba. Ntabwo ubona, ntabwo uzi ko naje. Kingura basi, nta muzamu ugira. Kingura. Ngaho karibu, ngaho karibu, ntihakinze, injira. Uyu ntabwo ari umuryango, pasiteri, wagira ngo ni umuryango wa gereza. Ni karibu, karibu. Mwari muri ahari? Yesu ashimwe cyane. Uzi ko wagira ngo ni agatebe wari uri gutera utabashyitsi. Yewe, yego. Nyagasani ashimwe. Ashimwe cyane. Nuko rero ubu ngubu uba wibereye aha ngaha, urya ibitabo rwose. Ubona se? Wirira impapuro. Ubu se ibi ngibi bizakugeza ku? Ibi birakaze cyane, ibi bimfasha kubaho mu munezero ndetse umunezero udashira, bimfasha kubaho neza, ngategura kugira ngo nsangize n'abandi. Usangiza ibiki? Ijambo. Ubuze harega bakajyana ni imitwe, ugafata ijambo nk'ubu, ukaba ijambo nka rirya. Cyane, kandi ugakomera. Gakomera. Umuntu se ko ushobora kurya ibijumba, imyumbati, ibishyimbo gakomera, ijambo ni ibyo? Ibyo ni byo. Ijambo se bariteka mu mavuta? Uwo muntu akwiriye kurya iby'umubiri, ibitunga umubiri kugira ngo ugire imbaraga z'umubiri, agakina n'ibitunze ubugingo bimufasha kubaho buri munsi kandi ari mu munezero Kurya imbaraga z'umubiri nko kurya brochette Ibyo ni y'amara, iby'umubiri twavuze. ukarya brochette y'umwijima, hanyuma na brochette, ubu ugiye kumbwira ngo hariho na brochette y'umutima, ariko nayo Nayibaho. Ubu nareba ugasanga utumva utya utarya, ariko ngo urarya ijambo. Nyine ndarya, kandi kanya nkarya iby'umwuka. Iyi ni imitwe, urya ijambo ungana utyo. Kubera n'umunezero. Ni amayeri y'abapasiteri. Iki ni 10%. Ukubaka n'inzu imeze irya rero ngo ku ijambo, ukarya ijambo ukubaka inzu imeze itya. Cyane. Uzarya amajambo, njyewe nzabona niba amajambo muyakaranga mu mavuta cyangwa mukashyiramo ibitunguru uzirira. Ariko se hari ikintu cyari kinzanye hano? Yego. Ikintu gikomeye cyane. Maze iminsi rwose umugore yaranyibye, ariko hano nta cyayi mugira. N'icyayi kirahari. Gusa wakizanye? Kirahari rwose, ahubwo Wakizanye. reka tukuzimanire. Rwose banza n'icyayi nkubwire agahinda afite. Yego. Ariko barakambwiye ntuhakane. Uretse tubanza twiyakire, tukabijyamo nyuma. Sawa, urakoze rwose. Munyagikari, nyamuneka nyakirira abashyitsi. Rero ufite n'uruhungu rumeze nk'ikiragi, ruraza ntirusuhuza abantu, rwaye mpori. Niyo umuntu noneho muvanye bose. Umuntu uyu ni Uyu ni umushyitsi w'imena rwose. Ntabwo afite ubukristo kabisa, ntabwo ameze nkawe, nta n'ijambo rimurimo, ntabwo yariye nta we Kiri musisi Rekera aho ngaho, ntawuzuza. Kugeza aho ngaho. Geza aho ngaho, ugiye dufite amagambo. Tereka aho, turiyongerera. Kitereka hano, shyira hano. Murafite inzara? Inzara. Eh. Inzara se ntabwo, ariko banza ari bungaburire uyu mwana, arabimenye, bazi ko mfite inzara, umugore yankozeho. Uyu mwana azi ubwenge, azi kureba abantu bakunda. Ngaho reka dushimire Imana, uretse dushimire Imana, uretse. Gushimira Imana. Yego. Mwami Yesu, turagushimiye kuri iki cyo Shyira kunywa. ugirira hano aha ngaha. Amen. Icyayi kimeze nk'ikirimo umunyu kabisa, kiraryoshye. Kiraryoshye. Hano ni Ubwo rero mu Rwanda. dukomeze ijambo. Yego. Nuko umugore aranyura, hanyuma ibintu byose mu nzu arabyeza. Ambwira ko yaje kwa pasiteri hano bugufi aha ngaha, ku muryango w'icyatsi kibisi, ku mugabo munini usa, ariko yarambwiye ati: "Uzitonde neza, ni umuntu w'umupasiteri w'igikara uvuga neza kandi usanzwe uvuga neza." Uzi ibikara bituye nuko Karibu. bingana. Sha, karibu, banza urye, banza urye ntacyo, karibu. Tuza mwana, witeretse aho ngaho. Ugiye gatoya. Turongera twihe, nta kibazo. Nuko noneho Kurya gake gake. Ntacyo ndi. Uyu muntu rwose arashonje bya hatari. Wabimenye mwana. Ya, urumva se ugiye turi turongera twihe. Arambwira ati ni bugufi. Hano ni kwa pasiteri. Heri. Aha, si wowe Heri? Njyewe. Banza urye utuze, ukomeze kubwira. Banza urye. Iri ni ryo jambo rikiri. Ibi ni ibitunga umubiri rero. Ibi bikaba ibitunga ubugingo. Kabisa. Aya ni amagi gato. Aya ni yenyewe. Umva rero, birangiye rero, arambwira ngo kandi ni wowe. Ni njyewe. Ambwira ko atwaye umugore wanjye. Ambwira aho ari mu izina ry'Imana Yesu, nk'uko ukora uri umukozi w'Imana, ukambwira aho ari. Urumva? Utamunyereka ibikurikira ni iby'Imana. Ngo bakubwiye ko yagiye kwa Ngo rero nkubwire, ntundatire ibyayi ngo biraryoshye, nangwa amagi, ukambwira umugore ngo umugore araryoshye kurusha amagi, kurusha n'icyayi. Hanyuma akomeze utangire umbwire rero. Kuko se bakubwiye ko yagiye iwanjye. Iki? Bakubwiye ko yagiye iwanjye. None Oya, ntabwo ari byo. Kwa Heri ni hano. Yego. Bambwira n'ikimenyimenyi, bambwira ko yaje hano byari mu gitondo, muraza mu cyumba cyawe. Ayo niyo makuru dufite. Ntabwo ari byo. Nta makuru Ntabwo y'abaneka. ari byo. Warara mu cyumba cyawe uramuha. Ureke ibyo uzana hano bigi nta gaciro bihaye. Ntawe uhari. Umwe umwe. Ntabwo yigeze aza hano. None reka nkubwire. Genda uzane urupapuro hariya dukore amasezerano y'uko ngiye ntazagaruka. Ntazagaruka mu rugo rwawe. Uzagaruka ariko ntuzagaruka kubaza ibyo utampaye. Iki? Uzagaruka ko dukunda abashyitsi. Uzagaruka kubaza ibyo None urankunda, ukunde n'umugore wanjye. Urampa umugore wanjye none. Ikimenyimenyi. Ndakubwiye ibi ngibi ntabwo bishobora kurara hano. Uri kurya neza kubera umugore. Zana wa mugabo. No. N'ibyayi ndabimenya. None siko bijyanye. Uzamuzana ndabizi, wizana ibiti. Ndakubwiye uzamuzana. Ntawe uhari. Uzamuzana wumva utabona. Ntawe uhari. Ntawe uhari. Ntabwo uri kwiryamanira nawe waje kuri pasiteri. Apaye.